Ndavugiye mfite nisanzwe yaciye iryera mu gihugu no hanze. Benshi bagiyemo babikunze, baza kubivamo bibacanze. Sinje kubeshya abakunzi ba rap, nzanye ibigwi, nzanye ibikorwa bishyigikira rap mu Rwanda. Ndavugiye mfite nisanzwe da bunge mfite nisanzwe nisanzwe. Benshi bari bazi ko nazimye, ndekwa imbarutso baratumbagira, bagira ubwoba bwinshi, baratitira, ndabaramira. Ndavugiye mfite bashyira hayi, batangira gusinda, birabacanga niga ngo gabanya volume niyo rap niga. Ndavugwa no hirya impinga guhaye rengarenga, ntabwo jya wamiga ntisanzwe. Rap njye mfite ndayirekura nkanayijera, iyo nizuye imyuka ndayimanuka, nkarapa mbayigana by'ubumeka, nkereka murayo k'abasare banjye niga ndi ku buribwe mugenzi. Iyo rap njye nzanye iratandukanye nubwo gikoze nawe barajyanye, ntabwo nzazima bitunguranye kuko flow mfite nyinshi. Nubwo benshi bayigiyemo babikunze, baza kubivamo bibacanze. Sinje kubeshya amaniga, ndayukanda rapa bagapfa bakazuka baraninya, nabyo umujinya nabyo kuganya. Sinje gukina, ndarapasana, ndimo ndarapira mbisanasana kurira pipize, ndayirapa magaze nibyoroshye maniga tumye mvira kuya nisanzwe. Rap njye mfite nisanzwe yaciye iryera mu gihugu no hanze. Benshi bagiyemo babikunze, baza kubivamo bibacanze. Sinje kubeshya abakunzi ba rap, nzanye ibigwi, nzanye ibikorwa bishyigikira rap mu Rwanda. Ndavugiye mfite nisanzwe da bunge mfite nisanzwe nisanzwe. KDDK bad K BFK rapa hope century heavy, ngarutse kuba hamba nike uno stamo bawi line if came well them hiyo sana nari mpuzeho hariko kamuso narimo ndya bi muri studio, nari kumyu kandi bize nandika, ndashaka kumenamo imirongo bikabacanga. Honuste ninjiramo menamo ingoma mugaceza ifase where you n'urusaku mugahaguruka, twese hamwe n'ibyishimo tukarya uyu muzika, abo hanze tubakange maze bose baze biruka. Nuko maze nibahagera bahagere bari gukeza. Mureke inzoga tuzituritse, ikirori tugitwike, shyira umwana ku kibero cyawe niga maze musunde ibyo biti byo mu bimbaze. Niyo mpamvu ubu nagarutse nagarutse. Ndavugiye mfite nisanzwe yaciye iryera mu gihugu no hanze. Benshi bagiyemo babikunze, baza kubivamo bibacanze. Sinje kubeshya abakunzi ba rap, nzanye ibigwi, nzanye ibikorwa bishyigikira rap mu Rwanda. Ndavugiye mfite nisanzwe da bunge mfite nisanzwe nisanzwe.